Kambanze mbashimira yuko mwashe kwihangana twari tukoze ko utangira saa 9 ariko hari gahunda irangwa bari bayizi akaba ministeri yagiye gusura national team bisa nkaho ihuriranye na gahunda twari turategura ariko turagerageza gukoresha umwanya wacu neza ni gahunda ntagira ikiba muri interview nkuko twari twatumiye tubabwira no kuganira kuri Afrobasket qualifiers izatangira kuri tariki 25 kugeza 29 nibyo turi bwibandeho gusa hari ibindi bibazo mushaka kuza kubaza twareba ni umwanya uhari ariko ibyiza reka tuve kuri Afrobasket. Jewe ndi Nyirishema Richard nkaba ndi vice president wa kabiri federation ariko nkaba ndi na coordinateur wa komite itegura amarushanwa ndi kumwe na Didier yitwa Didier Rangayire umukozi wa Ministeri ya Sport. Yes, murakoze. Kuri gahunda dufite ubu ndaza guhaha introduction ntoya nyuma wenda nk'umwanya Nagi agira icyo avuga noneho dufata umwanya muto w'ibibazo ku buryo numva gahunda ntabwo twakumbye kurenza saa 10 tugasoza. Nkuko mubizi rero ya Afrobasket qualifiers yahawe u Rwanda ngo ari we ruyitegura. Ubundi twari dufite gahunda yo gutegura qualifiers ya group D ariko nyuma kubwumvikane na FIBA kuko hari ibihugu byategeza kwakira imikino bindi atari u Rwanda baje gusanga ingamba zihari cyangwa ikibazo cya COVID gihari kitabemera guhostinga iyo mikino, basaba u Rwanda rero ko group A na group DB nazo ziza mu Rwanda kwakinira. Akaba ariyo mpamvu dufite amakipe ageze kuri 12 ubwo harimo n'u Rwanda azaba ari hano mu Rwanda kugira ngo akine imikino ya Afrobasket qualifiers. U Rwanda ruri muri group D, hakaba nandi makipe anari muri A nandi ari muri B. Aya magroupe ntabwo azahura, buri group izajya ikina kwayo, buri kipe izakina imikino 3. Calendrier muzagina muyibona ariko mugiye no kuri website ya Afrobasket nayo iriho. Imikino rero iteguwe mu bihe bidasanzwe nkuko mubizi kuva COVID yatangira mu kwezi kwa gatatu activities za basket zarahagaze n'iza sport muri rusangi, ariko igihe twashoboye kuzisubukura dutegura BK National League harimo no kugerageza kureba niba dufite ubwo bushobozi bwo gushobora kwakira n'indi mikino kuko ari mu bihe bidasanzwe. Nkuko mwabibonye rero BK National League yarangiye neza nta kibazo kibaye, nubwo abafana batari bemerewe kuza kureba imikino ariko twe twashize uburyo butandukanye bwo kuyerekana ku buryo abantu bayirebeye mu rugo. Ya Afrobasket rero uko iteguwe ho hiyongeyeho ko ari competition international, ntabwo ari twe twenyine tubitegura ariko harimo na FIBA ibezanye n'abastaff bayo na referees nibo bazanafata amashusho. So au niveau yo gutegura technique ni FIBA ibibikora ariko bakatwiyambaza nk'abahibereye. Imyiteguro yo muri rusangi igeze kure, dusa nkaho turimo turakora ibyo nakwita gushiraho utudomo twa nyuma ku myiteguro n'itsinda ry'inzobere za FIBA nazo hafi ya zose zahageze ku buryo turimo turakorana kugira ngo dushoboye kunoza ibitaranoga. Ku bijyanye n'amakipe uko arimo kuza, amakipe yari yatumiwe uko ari 11 uko u Rwanda rurahari. Hari ikipe ya Algeria yagize ikibazo cyuko iwabo bacyari muri lockdown, ntibabona uko bashobora gutravelinga
noneho FIBA isimbuza South Sudan nayo yayisiza. Ubwo amakipe rero dufite kugeza ubu yamaze kugera mu Rwanda ageze ku makipe munani. Ataragira hano yari Nigeria bagerewe uyu munsi na RDC nayo yagerewe uyu munsi, hakasigara na Madagascar izaza tariki 25. Amakipe uko twayakiriye nkuko amategeko y'igihugu abidusaba, buri ekipe kwigeze hano iripimisha ikahita ijya muri hoteli, kandi ntabwo yemerewe kuzenguruka uko yishakiye. Tubikora mu buryo bwa bubble, ni ukuvuga ngo ntabwo wagiye wapimwe ukajya muri iyo bubble, ntabwo bawemereye guhura n'abandi bo hanze. Ibyo nibyo tumwe turagerageza gushiramo izo mbaraga kugira ngo ntabe za case dusanga hari abanyamahanga baje hano batanduye bakandurira mu Rwanda. Ibyo rero turasaba imbaraga nyinshi, akaba ariyo mpamvu mu gutegura aka kazi twiyambaje inzego zitandukanye zibishinzwe zifitemo inararibonye. Ubwo ndavuga cyane Ministeri ya Santé, harimo RBC, abo bose turakorana, harimo za polisi, tugategura uburyo bikorwa mu nama zitandukanye twagiye dukora, ku buryo nta kibazo dufite, nta mpungenge dufite yuko bizagenda neza. Ikindi nakongeraho nuko mu badufashije gutegura iri rushanwa, mu muterankunga mukuru ni Ministeri ya Sport. Abandi baterankunga dufite n'abagenda bidufasha muri in kind, atari budget batanga, ariko hari ibintu badufashamo. Iyo ndabivuga nka BK isanzwe ari umuterankunga wa National League, hari RBA, hari na Visit Rwanda, kuko nayo muri ibyo kuzana imikino mu Rwanda iradufasha kutugaidinga uburyo twabyaza umusaruro. Basket ntibari gukina gusa, ariko hakaba no kumenyekanisha igihugu. Muri make ni izo information nashaka kubaha. Wenda icyo nakongeraho ni ikijyanye na national team yacu. Ubundi byagombye kuba byiza twabazaniye umutoza cyangwa se kapiteni, ariko ari impamvu navuze haruguru, uwo batangiye bubble, no kuvuga ngo barapimwe, bari muri hoteli, ntabwo bahura n'abantu bose. Kumuzana hano ni habarimo risk, kandi ibipimo tugiye gusura gukora itariki 23 na tariki 24, hari usanzwe urwaye, nuvuga ngo iyo competition ntabwo azayizamo. Ko rero twavuze tutireka tubabwire wenda ibijyanye na organisation rusange. Ibindi mushobora gukora interviews wenda mukoresheje telefone, mu gihe abatoza bataba bari busy, babashakira umwanya mukaganira. Ariko ikipe yacu yo ihagaze neza, kugira ngo mwabonye ko ejo cyangwa se mwumvise ko ejo bakinye umukino wa gishuti na Mozambique, wari umukino wo kwigerageza ngo barebe bashobora gukosora ibikenewe mbere yuko competition itangira. U Rwanda rwaratsinze kandi rutsinda n'amanota menshi, ku buryo byaduhaye icyizere yuko na match ziri imbere tuzashobora kwitwara neza. Hatinze rero reka mpe umwanya nawe agira icyo atubwira. Murakoze. Preparation, gufatanya kugira ngo ibintu byose bigende neza, twarafatanije. Hari wenda icyo yarasimbutseho cyangwa kimucisobye gato yatavuze. Twagize inama zitandukanye n'abafatanyabikorwa dufatanya mu gihe cyose habaye imikino dutegura. Harimo inzego z'ubuzima, inzego z'umutekano, inzego zindi zose za leta, umujyi wa Kigali n'izindi, kugira ngo igikorwa dutegura kizagende neza, ndetse buri wese uruhare yashinzwe azarukore. Ni muri urwo rwego wenda ntabwo twavuga gusa ko ni leta muri rusange, igikorwa urebye yagiteye inkunga 100%, ariko ni process. Hari qualifiers zo muri uko kwezi, hari za mu kwezi kwa kabiri no kwa mbere. Aho hose tuzakomeza gufatanya kugeza ku munsi tuzategura imikino nyirubwite izaba umwaka utaha mu kwezi kwa 8. Ubwo rero icyo nababwira nuko imyiteguro imeze neza, buri wese cyashinzwe aragikora,
ku buryo twiteguye kuza iki cyiciro cya mbere tugiye gutangira kizaduha n'isura y'uko ibyiciro bizakurikira bizaba bimeze. Mu cyiciro cya nyuma hazari mu makipe hafi 16 ariko nibwira ko tuzagitwara neza kuko tuzaba tumaze kwakira 12 yandi azaza nibaza ko bitazatugora cyane. Murakoze. Gusa nasaba ko ujya kubaza ikibazo yabanza bakamukarabya akambara neza agapfukamunwa kuko turimo turakoresha mikoro imwe, noneho uriya mukobwa akabafasha ko twafata round y'ibibazo aho gifite duhera inyuma. Fidel umunyamakuru w'Imvaho Nshya, ikibazo nshaka kubaza muraza wenda kugisangira nk'abantu muri gutegura ino mikino. Ubushize ngira ngo ubwo habaga inama ngira ngo dusa nk'abagomba kwinjiramo abafana, ariko ngira ngo perezida wa federasiyo yavuze yuko hari ibigomba kwigwaho bijyanye no kuganira n'inzego zishinzwe iby'ubuzima ku buryo wenda iyi mikino ishobora kuzamo abafana. Ubwo wenda muratubwira ishoboka niba se hasabwe iki kugira ngo cyangwa ikitaremejwe n'iki kugira ngo tuzabone wenda abafana bake no mu zindi serivisi hemererwa abantu bake kugira ngo wenda bubahirize ingamba zo kwirinda. Hanyuma wenda visi perezida wavuze ko umutoza ataboneka hano cyangwa kapiteni, ariko niba muvuyeyo ngira ngo hari ibyo mwaganiriye wenda waza kutubwira muri makeya ese ikipe yiteguye gute, intego mwahaye umutoza muri rusange muri iri rushanwa n'izihe? Mwakoze. Yego, ubururu. Murakoze. Nitwa Jean Claude Kwizera, umunyamakuru muri RBA. Nashaka kubaza kujyanye na budget amarushanwa nk'aya y'ubundi mpuzamahanga, ngira ngo kimwe n'ubundi wenda hatazagira igikorwa runaka kiburamo cyangwa se kidakorwa wenda kubera amafaranga tumaze kudusobanurira. Hanyuma ikindi ngira ngo mugenzi wanjye asaga n'utuvuze ko amakipe yaje muri aya majonjora harimo yo tuzi ibintu bikomeye, mbese u Rwanda wenda usibye ko rufite iyo tike ku mugani ruriteguye ku buryo rwabasha kugira dufite cyarakora. Okay, kadusubize ubona fata igihe cy'abafans cya budget. Murakoze. Ngira ngo twafatanye nyine uko mwabivuze. Icya mbere ni uko abantu iyo biyemeza kwakira imikino ntabwo ari federation gusa, ntabwo inzego zifatanya wenda sinazirondore zose kugira ngo umukino ugende neza cyangwa imyiteguro y'igikorwa icyo ari cyo cyose. Hari ibintu bibanza nibaza ko biri ku murongo, ariko muzi ko imbogamizi ya mbere ari amafaranga. Ubwo ndagira ngo nsubirize hamwe ibibazo bisa n'ibyari bizeye rimwe, ariko iyi faze ni faze ya mbere. Turacyafite faze ebyiri zindi zizaba na faze finale tuzahostinga. Turacyategura, turagenda dukorera mu ngengo y'imari isanzwe tugomba gukoreramo. Nizera ko nta kibazo na kimwe cya budget tuzagira. Hanyuma kuri fans hari modalities ziri kugeragezwa kugeza ubu. Ntabwo abafanwa bemerewe, ariko mu minsi dusigaranye nihagira ikinduka abantu bazakimenyeshwa. Ariko hari ibyariho birigeragezwa ku buryo ibisubizo bya covid abantu bashobora kwinjiramo cyane ibindi kugira ngo electronic ticketing ya Kigali Arena izakoreshwe n'abantu ufite resultat ko ari negative ashobora kuba yakwinjiramo bitewe n'izo integration zose ziri gukorwa. Ubwo nibaza ko nta kibazo kirimo, nibiramuka binaniranye nabwo abantu bazabimenyeshwa, nibiramuka bigenze neza kandi nabwo abantu bazabimenyeshwa. Turacyariho turabyigaho ku buryo tuzagira igisubizo kandi kinogeye buri muntu wese. Ngira ngo nawe kukireba preparation equipe nationale ntabwo ndi umutekinisiye cyane, ariko hari ibyo mbazi, hari ibyo nkurikirana umunsi ku munsi mu nshingano zanjye z'akazi. Ikipe yacu biba bisabwa byose kugira ngo yitegure, ijye ahantu hamwe, ikora imyitozo, ibe yakina, byagerageje gutangirwa igihe. Ubwo wenda ko tuza kubona umwanya arrangement ishobora gukorwa, zaba live interview mushobora gukora n'umutoza cyangwa n'abandi bari mu ikipe ba technical staff, baza kubaha detail. Ariko icyo ngiye nshobora kubizeza ubu nuko ikipe imeze neza, nta murwayi urimo, abakinnyi bameze neza, ibyo basabwa byose barabifite, abatoza bameze neza. Ngira ngo nta mukinnyi ubura cyangwa urwaye cyangwa yavunitse. Test ya mbere kuri Mozambique
nubwo tutavuga ko ariyo kipe ikomeye mu zaje yagenze neza, turizera ko n'ibindi biri imbere tuzabona umukino mwiza w'ikipe yacu y'u Rwanda ku buryo nta kimwe abanyarwanda bazasigarana. Cyanozwa turiho turakora ku bikorwa n'ibikorwa biri muri installment zigeze kuri enye kugira ngo ikorwa kizagendere hamwe. Hari ibyo tugomba kwishyura bikiri mu negotiation zo kuzahostinga za final za hosting fees, ibyo bintu byose bicyari mu negotiation. Ubu byo nakubwira byaba atari imibare iri exact. Abafana ya ntabwo twifuza yuko abafana baza kureba imikino kuko ari n'abakinnyi n'abafasha mu kuba muhari kenshi ni nacyo umuntu aba ashaka iyo ahostinze umukino kugira ngo aprofite kuba afite crowd isutena ikipe, ariko kubera ibihe turimo ni ukubigenza gake. Icyo gusa muri gihe tutarabona igisubizo kuri ubwo busesenguzi burimo burakorwa ni uko twumvikanye na FIBA. Ubundi FIBA niyo iba ifite exclusivité mu kwerekana imikino. Imikino rero twaba twarumvikanye ko izanyura kuri RBA KC2. Izo match tuzashaka kuzibona. Ibyo twizeye abanyarwanda ko nubwo umufana atazashaka kugera hano ariko azaba afite ahantu ashaka kureba umukino akawureba, akareba imikino yose uko iteganyijwe. Icyo nicyo numva twabwira abafana. Ikindi kujyanye n'intego, hari abaje intego nzari Jean Claude yabazaga, nihe ntego twahaye equipe nubwo turimo nakwita ngo dufite qualification yo kuzakina phase finale, ariko ari umutoza ari n'abakinyi twabasabye yuko batiza gutwitwara neza iyi mikino yose bakayitsinda bakaba mbere muri iyi group. Iyo niyo ntego dufite. Bafite match 3 bazakina na Mali, bakine na Nigeria, bakine na Sudan. Ntabwo twabaha intego yo kubabwira ngo mugende mugerageze. Ntabwo ari ukugerageza, no kwitwara neza kandi bikatwereka koko ikipe yacu niviriho. Twasanga arimo ikibazo tukareba uko tuyajusta ko turacyafite phase yo mu kwezi kwa kabiri. Izo adjustments dusabwa tukazikora, haba ari kubakinyi, haba ari kuri staff technique yaba isabwa. Tukareba uko bitwaye mu kwa kabiri, twakora izindi adjustment ku buryo tuzageza mu kwezi kwa 8 twizeye neza yuko ibisabwa byose twabishize ku meza kugira ngo ikipe yacu ishobore kwitwara neza, izafate umwanya mwiza muri phase finale mu kwezi kwa 8. Nibyo numva nashaka gusobanura kuri mwe mwabajije. ni inyunganizi cyangwa igitekerezo wenda ubwo n'umuyobozi wa siporo ahari ni minisiteri. Ubona bisa nkaho bimaze gusa nkaho bikemuka gatoya kuri ikipe ya football ndaho ikipe y'igihugu, ariko ubona andi ma ikipe y'ibihugu atandukanye bisa naho ikiri urugero. Ubwo ndavuga kurebana na departement yo gutangaza amakuru mu ma equipe nationale. Iyo urebye ino kipe nationale ya basket maze igihe irimo yitegura, ariko nta information zihagije uko bikwiye. Kubera iki? Nta mukozi uyishinzwe, nta media office equipe igira. Ya football bateye intambwe bafite ufata ama video batapostinga yaba kuri federation yabo ndetse na account ya equipe y'Amavubi ari umupira. Gite cyubona izindi ikiseti birenge zibone izo departement abanyarwanda bakeneye kumenya amakuru. Natwe bwacu n'abanyamakuru kubona amakuru bigoye, bisaba negotiation nyinshi. Ubwo ndabibaza kuko barimo bakeneye kumenya amakuru ya equipe nationale bite cyubona hamwe bahari abandi badahari kandi zose ari equipe nationale. Ikintu ndakibaza tugiye kwakira no mikino isa nka Afro basket no tugiye kwakira muri situation zigoye nta bafana bahari. Uravuze ati mwe murakora ku mabici, bisa nkaho ari igihugu kirimo kirashoba. Inyungu y'igihugu cyacu niye muri iyo mikino, bisa nkaho ari competition ebyiri mugiye gusa nkaho mugiye kwakira. Inyungu muzikura he? Mwumva murasohora amafaranga murakira amaklub muragira ibintu bitandukanye, ariko si inyungu nizihe kandi n'ubundi mwari kuzakira Afro basket mu kwezi kwa 8. Mwakoze. C'est vrai,
d'accueillir ces qualificatifs dans un contexte de crise sanitaire. Et tout d'abord, ça fait quoi pour le Rwanda d'accueillir ces compétitions? Moi, c'est tout ce qui m'importe. Merci. Murakoze. Yitwa Damas Marangitan. Nifuza kumenya update kuri Axel Boyo yamaze kubona ibyangombwa tuzamubona muri iyi mikino cyangwa? hano sibyo bya nyuma cyangwa twarangirizaho? Reka dufate icya nyuma ubwo. Murakoze, nitwa Paul Wasoma na Fan Club. Iki ntabwo ari ikibazo, urumva ari igitekerezo cyangwa se inyunganizi. Ubushize muri playoffs abanyamakuru bakeya bari bahawe space yo kuza, hari ukuntu badushyize ahantu hejuru cyane ku buryo nta hantu ho gucomeka bakora inkuru, tukajya twiranga. Numva ko ubu ngubu mwareba uko babigenza kugira ngo nabo boroherwe tubone uko dukora inkuru. Murakoze. Ku gitekerezo Sidiki yaratanze cyangwa se icyo yabonaga nk'imbogamizi cy'uko hari amakuru adahagije ajyanye na equipe nationale, byo turabyemera kandi ni byiza ko akisurevye, ariko hari gutanga amakuru ariko hari no kuyasaba, wenda umuntu akavuga ati ntabwo mwayampaye. Kuba kuri side yacu wenda tutatanga nk'uko byifuza, hashobora kuba harimo utubazo tujyanye n'uburyo twakora communication neza kurushaho. Turacyabyigaho uko twazimprovinga, ariko nanone nta muntu twigeze twima amakuru, ntawe twigeze twima amakuru. Hari ushaka amakuru, hari ushaka gutumira cyangwa se kubaza ariko cari abakinyi, iyo witubwiye iyo freedom turayibaha. So ni ukuvuga ngo kuri side yacu yo kuimprovinga tugiye gukora, ariko no kuri side yanyu hagize keze niba warumbwiye wenda hari amakuru mwatwimye icyo gihe cyo nacyo twakinenga. Sur la question de Fraterne, demande ce que ça nous fait d'organiser une telle compétition dans une crise sanitaire pareille. Pour nous, c'est qu'on essaie de faire tout ce qui est possible, parce que des fois il y a des challenges, il y a des problèmes, et les gens ont tendance à dire il n'y a rien à faire. Mais le Rwanda s'est toujours montré un bon exemple pour sortir des problèmes, et je pense aussi qu'au niveau du basket, on aime accepter les challenges, et je pense que si on parvient à réussir ce challenge d'accueillir ces compétitions sans qu'il y ait un problème, ce sera aussi un bon exemple pour les autres pays ou pour les autres sports, pour ne pas avoir peur. Même s'il y a le Covid, il y a moyen toujours de survivre et de continuer à développer le sport en général. Ku kibazo cya Damas abaza kuri Axel, yes, Axel ejo bashoboye gukurikirana, babonye ko yakinye muri mukino wa gishuti. Ku bijyanye n'ibyangombwa bye, kuri side yacu nta kibazo dufite, ariko ibyangombwa tubitanga muri FIBA, ariko dufite icyizere wenda bitarenze ejo ko twabonye igisubizo, kuko ibyo bari badusabye byose twabibonye. So nta kibazo gihari, igisigaye nuko tubona iyo approval cyangwa ya eligibility. Nta kibazo gihari kuri side yacu, twumva zakina, keretse hari ikibazo kindi kivutse ku munota wa nyuma. Ibyangombwa ni kuko sinzi niba mwarabikurikiranye, Axel afite mama we w'umunyarwanda. Ibyangombwa rero bisaba ko ugaragaza ko ari umunyarwanda, ko we ntabwo yari afite iyo ndangamuntu cyangwa ibyangombwa bimugaragaza ko ari umunyarwanda. Kandi muzi ko mu Rwanda igihe cyose ufite umwe mu babyeyi ari umunyarwanda, automatically mu bari uri umunyarwanda. So hari liste y'ibyangombwa bagenda basaba muri FIBA, ibyo byo nibyo dutanga, ntabwo ari indangamuntu gusa cyangwa se passport gusa. Hari babashaka gukurikirana ngo bamenye ko atari nta falsification irimo. Sinajya muri detail ko nanjye sijya mbikora, ariko ibyangombwa byasabwe twarabitanze. Yes. Nashaka kumara impungenge
mu buryo turimo turasetinga uburyo abantu bazicara, abanyamakuru bazicara muri wa mwanya barasanzwe bicaramo, handi hari utumeza, nibaza ko hariya nta kibazo kizaba gihari. Yes, murakoze. Dick ubwo araza gushaka umusobanurira kuko nanjye igifaransa ni gikeya. Ikindi ku by'ibyangombwa nabyo ntabwo ndibivugeho, Richard abivuzeho mu buryo butunguranye. Iteko ry'u Rwanda riri clair, rirasobanura neza ko iyo ufite umubyeyi umwe w'umunyarwanda ufite uburenganzira ku bunyarwanda by'umwihariko. Bora espace Kigali Arena sinibaza ko twabura aho ducomeka, nacyo sindi bugitindeho, ariko ndagaruka cyane ku nyungu zo guhostinga, ku nyungu zo kuzana amarushanwa mu gihugu, ku nyungu z'igihugu muri rusange. Ibyo wabona waha kugaragaza igihugu cyangwa publicité y'igihugu, ntako wabona ubibaza mu mafaranga. Rero ibyo dushoramo n'ibyo tubona, buriya amakipe yo yaje hari ibyo yishura, hari ibyo natwe twongeraho, hari ibyo tubafasha kugira ngo irushanwa rigende neza. Niyo mpamvu nababwiye ngo detail no munsi kubara mu mafaranga biracyagoye, ariko mu minsi yavuye irushanwa za gusoza twamenyesheje uko bimeze nuko bihagaze. Rero isura y'igihugu, kugaragaza igihugu, ino Kigali Arena kuyubaka kugira ngo abantu bazayikiniraho cyangwa abantu bazajye baza, ni izindi nyungu rusange zitabarirwa gusa mu mubare w'ibyo umuntu yashoyemo cyangwa mu byo yungutse. Iyo ugiye kubibara rero abanyamibare n'abandi bafite imibare statistique na economy baba bazi uko babibaze. Muzajya mubyumva mu nama twahostinze mu gihugu zinjije bingana gute. Iyo bavuze MICE ntabarimo n'iyo mikino, habarimo n'ibintu byose twazanye muri rusange. Iyo wazanye umukinnyi umwe cyangwa delegation zingana gutya, ntihazabura uvamo nyuma y'imikino agaca ahantu akagura ikintu, agaca hehe, aho bari baragura, hoteli barimo, hari ibyo bemerewe, hari n'ibyo bigurira ku giti cyabo. Ibyo byose bibarirwa hamwe bikaza bikiyongera kuri kuba twarabashije gukora ino facility. Hari n'ibindi byinshi dushobora kuzabona birenze iyi Afrobasket, hari n'ibindi bizaba, why not volleyball ejo mu gitondo, why not indi mikino. Ariko ni ibintu bituma byerekana urwego rw'igihugu rugezeho, ubushobozi gifite byo kwakira imikino mpuzamahanga cyangwa ibindi bikorwa mpuzamahanga, kandi biri ku rwego nyarwo wakwita ko ari urwego rusabwa na za Federation Internationale na za standards zikenewe, icyo twakwita standards zikenewe kugira ngo abantu baba hosting. Iyo mwagaragaje ko mubishoboye, mujya ku ruhando mpuzamahanga rwo guhatanira no kubona ibindi byisumbuyeho, bitagarangirira gusa mu mafaranga leta iba yashoyemo, nayo ashobora kuba ari makeya ugereranije n'ibyo twunguka. Ikindi twageraho, mwabonye ko twari dufite wenda yabaye postponed bar, ntabwo wabona iriya facility bazi ko bitaza, iriya agreement ntabwo yashoboka abantu bazi ko bizaza ntibigende neza uko babyifuzaga. Niba dushobora kubihostinga, niba twari dufite group stage imwe ya group D, bakavuga ati ariko dufashije tukorganiza na A na B, ko mwebwe twizeye ko abantu bazaza bagataha ari bazima, ni ibyo byonyine nta gaciro bifite wabibariraho. Ubwo rero ahubwo icyo nabasaba ni ugushimira ubuyobozi bukuru bw'igihugu, ni ugushimira abantu bayobora igihugu cyacu, haba muri siporo, mu nzego zitandukanye, twizeza ku muyobozi mukuru w'igihugu, kuko hari vision, hari ibintu baba bafite baturebereraho, kandi iyo tubigezeho twese tukabyishimira, ari igihugu muri rusange n'abanyarwanda tukabyishimira, n'uruganda rw'imikino by'umwihariko. Murakoze. Niba ntaro tubashimire, kugira ngo kuri remarque Sidique yatanze, nubwo tutatanze amakuru ahagije ku bijyanye n'abana equipe nationale, ariko turikubita agashyi muri Afrobasket uburyo amakino yose tuzi neza ko benshi badashobora kuyibona cyangwa se kuyikurikirana baje muri arena, ariko tuzashiramo imbaraga nyinshi kugira ngo dushobore kubageraho. Ariko namwe icyo mudufasha nk'abanyamakuru, ntimutinye kutubaza, ntimutinye kutunenga aho mubona dushobora gushira imbaraga kugira ngo iyi mikino ishobore kugera ku banyarwanda bose. So reka mbashimire, ubwo turi kumwe kugira ngo gahunda zijyanye n'amakreditation no kubikurikirana niyo nuko asohotse gato, amakuru azabaha y'abazadufasha gukurikirana imikino hafi, hanyuma niba bishobotse
hari undi ukeneye interview iri specific ubwo yazatubwira ku ruhande naho twashaka uyu mwanya murakoze. murakoze cyane. Simbona ndahiye neza neza. Disi ni yabara